Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Tugiye kumva icyo Imana yateguriye kuri uyu munsi. Uyu nguyu yaba ari umwanya mwiza, umwanya ukomeye. Kuko Imana ibishaka kutuganiriza. Ijambo ry'Imana niko kuri. Kandi ijambo ry'Imana turarikeneye. Turarikeneye kuko twamaze gusobanukirwa ko ijambo ry'Imana ari ryo rigomba kutuyobora. Kubera ko iyo dukoze iby'ijambo ry'Imana ritubwira biradufasha. Biradufasha kuko bituma Imana itwishimira kandi natwe ubwacu tuba twigirira neza kuko ijambo ry'Imana rituyobora neza mu buzima bwiza. Iyo ugendeye mu ijambo ry'Imana ukagendera mu mabwiriza y'Imana ubaho neza. Ubaho neza kuko tumaze kubisobanukirwa. Abubaha Imana babaho neza. Abubaha Imana ijambo ry'Imana rivuga neza ko bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Ibyo rero ni ibintu bikomeye. Ijambo ry'Imana tujye turikunda. Kandi turitunge ribe muri twe rigwiriye. Ijambo ry'Imana iyo riri muri twe rigwiriye ritubashisha kugenda neza, kugendera mu murongo mwiza. Imana ibahe umugisha rero kuko mugiye kuritega amatwi kandi mukarikunda kandi mukagerageza kuko kuryumva gusa ijambo ry'Imana yavuga ngo kuryumva gusa ubwabyo ntacyo bimaze, ahubwo none kuryumvira gukora icyo rishaka. Ibyo nibyo dusabwa kuri uyu munsi wa none. Turasabwa kumvira icyo ijambo ry'Imana itubwira. Mbere rero yo kurisoma, reka tubanze dusenga Imana. Mwami Imana, turagushima cyane kuko uradukunda. Turagushima cyane kuko waraturinze. Turagushima Mwami Imana kuko wadushoboje kuza mu nzu yawe. Turagushima Mana ko tugeje mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirakomeye. Ijambo ryawe ryabayeho tutarabaho. Ijambo ryawe niyo ryayoboye abatubanjirije. Mana, ndasabye kugira ngo natwe mu gihe cya none twemere kuyoborwa n'ijambo ryawe. Udushoboze rero guca bugufi, udushoboze kukubaha Mana, udushoboze kugendera mu mabwiriza y'ijambo ryawe kugira ngo tubashe kubaho ubuzima wishimira. Ndagushima rero muri uyu mwanya Mwami kunyemereye kurivugaho. Ndinginze kugira ngo ntaba ari njyewe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Njyewe nciye bugufi mbi igikoresho cyawe Mana, wowe uvuge kandi ubwoko bwawe twumve, kandi kirutaho twumvire. Izina ryawe rishobora gushyirwa hejuru. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tugiye gusomera ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba mbere igice ni cya 10. Turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 13. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Abayisiraheli batubereye akabarore ko kuturinda gukora ibibi. Bene data, sinshaka ko mutamenya yuko basogokuruza bose bari munsi ya cya gicu, kandi yuko bose baciye mu nyanja yigabanije, bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa kwa Mose, bose bagasangira bya byo kurya by'umwuka na bya byo kunywa by'umwuka, kuko banywaga ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga, kandi icyo gitare cyari Kristo. Ariko abenshi muri bo Imana ntiyabashimye, ryo cyatumye barimbukira mu butayu. Ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore ngo tutifuza ibibi nk'uko babyifuje. Nuko rero ntimugasenga ibishushanyo nk'uko bamwe muri bo babisengaga, nk'uko byanditswe ngo abantu bicajwe no kurya no kunywa bahaguruswa no gukina. Kandi ntimugasambane nk'uko bamwe muri bo basambanaga, bigatuma hapfa abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu
ku munsi umwe. Kandi ntimukagerageze umwami wacu nk'uko bamwe muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka. Ntimukivovote nk'uko bamwe muri bo bivovose bakicwa n'umurimbuzi. Ibyo byabereyeho kutubera kabarore kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa, nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari urusange mu bantu. Kandi Imana niyo kwizerwa kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ibibagerageza izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Amena. Aya ni amagambo mu by'ukuri akomeye, kandi ni amagambo arimo inyigisho zifatika Imana yashatse kutugezaho kuri uyu munsi. Murazi ko Imana yatoranyije Aburahamu ikamukura muri Uri y'Abakarudaya, ikamujyana, ikamuha amasezerano akomeye, ikamwereka Kanani, ikamubwira ati iki ni igihugu nguhaye kizababwamo n'urubyaro rwawe, igihugu cy'amasezerano. Imana iramwimura, arayumvira nawe imuha amasezerano. Noneho Imana yagira ngo kuri we izahakura ubwoko, kandi ubwoko bukomeye, ubwoko buzayitirirwa ubwoko bw'Abayisiraheli, kugira ngo abantu bose babibone, amahanga yose abibone ko hariho Imana. Hariho Imana, Imana yitoranije ubwoko bw'Abayisiraheli kugira ngo igendane nabwo, ibuyobore, ibabere Imana nabo bayibere ubwoko, babigendanemo neza, igenda ibasohoreza amasezerano, nabo bayubaha, bayumvira, bayikorera, kugira ngo andi mahanga yose ajye abona ko Abayisiraheli ari ubwoko bwatoranijwe, ari ubwoko butuye ahabwo. Imana ibikora gutyo. Aburahamu rero aratoranywa, abyara Isaka, Isaka nawe abyara Yakobo, kuri Yakobo abyara 12 aribo batukomotsweho nyine n'Abayisiraheli. Imiryango 12 y'Abayisiraheli ikomoka ku bana ba Yakobo. Imana idufashe cyane. Aha ngaha rero ijambo ry'Imana cyane ikintu rishatse kutubwira, riratubwiye ngo Abayisiraheli batubereye akabarore ko kuturinda gukora ibibi. Ni ukuvuga ngo Abayisiraheli ujye bagendanye n'Imana bitwigisha neza cyane uburyo tugomba kugendana n'Imana natwe. Kubera ko Abayisiraheli bagendanye n'Imana urugendo rutoroshye, urugendo rukomeye, ariko Imana ibabera Imana nabo bayibera ubwoko. Ariko hari aho byageraga bakananirwa bagateshuka, ntibakora ubushake bw'Imana, Imana ikarakara ikabahana. Aha ngaha ni ijambo ry'Imana ishatse kutubwira ngo Abayisiraheli batubera kabarore k'ubuzima bwabo uko bwagiye bugenda, kugira ngo natwe dutinye gukora ibibi, kubera ko igihe cyose bakoraga ibibi bahuraga n'ingorane. Ni iki kintu Imana ishatse kutubwira? Imana idufashe. Pawulo yandikira Abakorinto arababwira ati bene data, sinshaka ko mutamenya yuko basogokuruza bose bari munsi ya cya gicu, kandi yuko bose baciye mu nyanja igabanije, bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa kwa Mose, bose bagasangira bya byo kurya by'umwuka na bya byo kunywa by'umwuka, kuko banywaga ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga, kandi icyo gitare cyari Kristo. Imana ishimwe. Icyo gitare cyari Kristo. Kristo yari kumwe nabo, Kristo yagendanaga nabo. Igihe cyarageze rero baza guteshuka bava mu nshingano. Hano twabonye ko ngo hari igihe bicazwaga no kurya no kunywa ngo barangiza ngo bakabyina. Aha ngaha icyari kishema nuko babyiniraga ibigirwamana. Hari aho bageraga nabo bakabyinira ibigirwamana, Imana ikabahana kuko ntiyashoboraga kwihangana, ikabira abahannye. Bivuga ngo rero natwe twitonde, tumenye icyo twakurikiye, tumenye Yesu twemeye,
tureke kumubangikanya nibindi ibyo bindi nibyo imana yitibigirwa mana ubwoko bwawe bw'abayisiraheli iyo bwatejukaga bukajya mu bigirwa mana imana yarabakubitaga reka mbivuge gutyo yarabahanaga kuko ni imana itihanganira kwibangikanya nibindi bintu bishatse kutwigisha rero ngo tube maso tumenye umurongo duhagararamo imana idufashe imana itugirire neza ngo ariko benshi muri bo imana ntiyabashimye niyo cyatumye barimukira mu butayu hari aho bageraga rwose bagakora ibidashimwa n'imana imana ikabahana benshi ngo barimukiye mu butayu ntabwo bageze mu gihugu cy'isezerano kubera ko bateshukaga nukubera ngo niba bayisereve tubera kabarore bene data imana ntabwo indeburizwa izuru niba itarihanganira ubwoko yatoranije kugira ngo amahanga yose abonere mu bisiraheli ko ari ubwoko bwatoranijwe bakose imana ikabahana twebwe turi iki cyo kuba twakosa imana ikaturebera imana idusobanurire kandi imana itugirire neza bene data ngo ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore ngo tutifuza ibibi nk'uko babyifuje ni ukuvuga ubuzima bw'abisiraheli bugomba kutubera akabarore niba barakosaga imana ikabahana niki cyatuma winubira ibihano niki cyatuma uvuga ngo ibi bigenze imana idufashe cyane ngo nuko rero ntimugasenge ibishushanyo nk'uko bamwe muri bo babisengaga nk'uko byanditswe ngo abantu bicajwe no kurya no kunywa bahagurutswa no kubyina no gukina bimwe navugaga ngo kandi ntimugasambane nk'uko bamwe muri bo basambanaga bigatuma hapfa abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu ku munsi umwe imana idufashe ntimugasambane nk'uko bamwe muri bo barabikoze umunsi umwe ngo hapfa abantu inzovu n'ibihumbi bitatu umunsi umwe tekereza icyo nicyaha imana yangurunuka kandi abisiraheli bagomba kutubera kabarore niba imana yarishe abantu bangana batyo umunsi umwe hejuru y'icyo cyaha hari icyo byakubwira mwene data hari wagombye gutinya ugatinya icyo kintu imana idufashe ngo kandi ntimukagerageze umwami wacu nk'uko bamwe bo muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka murabyibuka bageze mu butayu batangiye kwivovota ngo ubundi imana yatujyanaga he yadukuriraga kimwe y'igiputa ko twaryaga amadegede tukarya ibitunguru nubwo badukoreshaga uburetwa ariko uwo barivovota cyane bivovotera imana ngo yabajyanaga he bibagirwa ukuntu yabambukije inyanja itukura bibagirwa ukuntu farawo n'ingabo ze batukiriye mu nyanja itukura byo barabyibagirwa barabyirengagiza bibagirwa ukuntu imana yabakuye mu giputa bari bamerewe nabi ibyo barabyibagirwa barangije ngo barivovota mwene data jya wirinda kwivovota imana ubuzima bwose ubayeho situwasiyo yose uri gucamo mwene data ndagusabye jya wirinda kwivovotera imana ubu bwoko bwo kwivovotera imana barivovota cyane bari mu butayu ntabwo ari ahantu heza nibyo koko inyota yari yabishe nibyo koko izuba ryari ryabishe nibyo koko ivumbi ryo mu butayu ryari rimeze nabi nibyo koko bari bafite ibibazo ariko nta mpamvu yagombaga gutuma bivovotera imana nubwo batari bamerewe neza ntabwo bagombaga kwivovotera imana kubera ko ibyo yari yabakoreye byari bihambaye mwene data reka mvugane n'abakijijwe wewe wakiriye yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe kirazira kikaziririzwa kwivovotera imana ubuzima wabaye ubwo aribwo bwose ndakubwira ngo bariya abayisiraheli bari bafite ikibazo cy'izuba mu butayu umukungugu umuyaga uri guhuha umukungugu ukabakubita mu maso hari aho byanditse hano ariko ntabwo byabaheshaga uburenganzira bwo kwivovotera imana kubera ko bivovoteye imana ibateza inzoka zirabarya babona bagiye gushyiraho batakambira mose bati dutabarize turapfuye inzoka ziratumaze
Mose atakambira Imana, Imana iramubwira ati genda ucure inzoka mu muringa, nurangiza uyimana icyo kugiti uyireba wese nta kintu aba. Mose arabikora, babona ubutabazi, inzoka imanika ku giti, uyirebye wese agakira uburibwe bw'inzoka, uwirumye yarebye hahandi hejuru ntagira icyaba. Imana idufashe cyane. Ni nk'uko natwe iyo turebye Yesu uburyo yatwitangiye, uburyo yamanitswe ku giti, ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka ku giti, uyirebye wese agakira. Ni nako natwe iyo turebye Yesu watumanikiwe ku musaraba i Gorigota, natwe uburibwe burashira, ibibazo bigabanya ubukana, ibigeragezo ntacyo bidutwara, intambara ntacyo zidutwara. Iyo turebye Yesu watumanikiwe, Imana yacu ishimwe, Imana yacu ishimwe. Nta mpamvu n'imwe dufite yo kwivovota, ahubwo mu gihe cyo kwivovota tureba Yesu tukamutabaza. Bari ivovosa inzoka zirabarya, hanyuma urebye iyo Mose yacuze agakira. Nuko tujya tureba Yesu wacu mu bibazo, mu byari bitwasamiye, tukareba Yesu, ibyo bigata agaciro, bigatubukana. Imana idufashe bene data. Imana itugire neza. Ubona kandi mukagerageza umwami wacu, nuko bamwe bo muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka. Ntimukivovote nk'uko bamwe muri bo bivovose bakicwa n'umurimbuzi. Kwivovota ni ikosa. Ijambo ry'uyu munsi niritubuza kwivovota. Ijambo ry'uyu munsi ni iryo kurebera ku Bayisiraheli, uburyo bagendanye n'Imana, bakose ikabahana, bayigarukira bakora neza ikabaha umugisha. Nuko bimeze. Ngo ibyo byabereye aho kutubera kabarore, kandi byandikiwe kuduhugura twebwe abasohoreweho imperuka y'ibihe. Uyu ni Pawulo ati biriya byabaye ku Bayisiraheli byabayeho kutwigisha ngo bitubere akabarore twebwe. Avuga ijambo muze cyane, twebwe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Tugeze mu bihe bya nyuma bene data, tugeze mu bihe by'imperuka. Ni ibihe bikomeye, ni ibihe bigoye, ariko biyongeye biravuze ngo turebe abatubanjirije ibyababayeho n'uburyo byagiye bigenda. Duhagarare muri ibi bihe bya nyuma, duhagarare muri iyi minsi y'imperuka dutinya, tutivovota. Pawulo yaravuze ngo ibyo bihe nimubigeramo bigoye, icyo muzakora ni iki? Ni ugusenga. Muzararame murebe mu ijuru musenge. Ntabwo muzivovota, ntabwo muzatukana, ntabwo muzava ngo bibacikiyeho. Oya, muzarama musenge murebe mu ijuru mutabaza Imana. Imana idufashe cyane. Ngo nuko rero wibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Aha harakomeye. Uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu, kandi Imana niyo kwizerwa kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ibibagerageza izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Aha ndahakunda. Turi mu isi tubayeho ubuzima butandukanye, ibigeragezo biratandukanye, ibibazo abantu bacamo biratandukanye, intambara z'abantu ziratandukanye, ariko icyo nkundira Imana yari yivuze ibivuze, kandi ibyivuga duhamya tudashidikanya ko ari ukuri. Ibintu Imana ivuga ni ukuri. Imana iravuga ngo ntabwo muzageragezwa birenze ibyo mwakwihanganira. Mwene data, ntukabuge ku kigeragezo cyawe cyarakurenze ngo ntabwo wakihanganira. Ntabwo ari uko Imana yavuze. Nubwo kigaragara nk'igikomeye, nubwo n'abantu babibona rwose ko bikomeye, ariko Imana izi neza ko ushobora kubyihanganira. Nubona rero ibintu bikujeho ukabona birakomeye, ukabona birarenze, jya ushima Imana uvuga uti Imana shima kuko wabonye ko nshobora kubyihanganira.
kuko niko yavuze aho wenda kushikira nk'abantu biragoye aho wenda kubyumva nk'abantu biragoye ariko kuri ku Imana nuko kumeze kandi nta kigeragezo kitari rusange mu bantu nubwo muri karitsiye wenda wagaragara nk'umuntu wagowe nubwo ahantu tuye babona rwose ko wagowe ibintu byagucikiyeho ntabwo burya ari wewe wenyine hari ahandi ahubwo hari ufite ibirenze byawe ntabwo Imana yakwigirijeho umwana wujya ujya ikibazo ufite ni rusange n'ahandi wakibasanga Imana idufashe kandi ngo ntabwo Imana izemera ko ikigeragezo kikurusha imbaraga niba usenga niba Yesu ari muri wowe ukaba muri we ntabwo ikigeragezo uko cyaza cyose cyakurusha imbaraga ntabwo Imana ibyo ngibyo ariko yabigeriye Imana yavuze ko ikigeragezo cyose uzashobora kukihanganira ibyo rero bitugwa neza nukuvuga ngo ibyaza byose tusubira muri iri jambo tukavuga ati Imana yaravuze ngo ntabwo izangerageza biruta uko nakwihangana nubwo bimeze gutyo Imana yabonye ko nabyihanganira ihangane mwene data Imana igufashe cyane wivamo byacitse byayobye wivamo kwihangana biranze ihangane ihangane kuko Imana yabonye ko utazatsindwa nayo yari ihanganye kandi burya byari bikomeye ariko Imana yabanzireye umutima we iravuga ati mbonye ko Yobu akiranuka ku gatonda kanini mbonye ko Yobu ankunda atari ukubera ibintu cyangwa abana cyangwa imitungo Yobu arankunda Imana irabibona imubonamo agira ibyago bingana kuriya kandi ntiyihakana Imana nta kintu na kimwe cyatuma twihakana Imana kubera ko Imana yaduhaye ubwishingizi nta kigeragezo cyaza kiruta uko twakihanganira nuko Imana yabipanze ibizanza uko byamera kose Imana izaba yabonye ko nabyihanganira ibizakuzaho mwene data uko byangana kose Imana yabonye muri wowe ko ushobora kubyihanganira Satani ntakubeshye rero Satani ntagukure mu murongo kubera ko ngaho Satani ajya hinjirira agashaka kukwereka ko ikigeragezo cyawe atari cyo kwihanganirwa agashaka kukwereka ko Imana hari nta kikumariye agashaka kukwereka ko hari ko icyo kigeragezo hari cyatuma ureka Imana Satani ntakubeshe ikigeragezo cyose wacamo ushobora kukihanganira kuko Imana iba yabanje kureba igipimo uhagazeho niba ukijijwe by'ukuri niba warakire Yesu by'ukuri ikintu cyose cyakuzaho Imana yamaze kubona ko wagitsinda Imana ishimwe icyo nkundira Imana kandi iyo ubonye ubihagazemo neza ikabona wabihagazemo neza igucira kanzu ukagisohokamo amahoro Imana ishimwe igucira kanzu nagira ngo mbabwire ngo bene data abari mu ntambara zitandukanye abari mu bibazo bitandukanye Imana yiteguye kuducira kanzu tukabisohokamo amahoro mashimwe akaba menshi ntabwo Imana izakugerageza birenze uko wakwihangana kandi hamwe n'ibikugerageza Imana izagucira kanzu ubivemo neza twahisemo neza bene data kuba muri Yesu ni byiza kuba muri Yesu ni iby'igiciro niyo tugeragejwe Imana iducira kanzu ntabwo Imana itureka oya ntabwo Imana yagutererana ntabwo yakureka ijambo ry'Imana akavuga ngo ntabwo nababaza abantu banjye iteka oya ntabwo aricyo mbagambiriye ntabwo ngambire kubabaza ubwoko bwanjye iteka oya Imana igaca kanzu abantu bakongera bakishima ibibazo bikavaho abantu bakajya mu mahoro Imana ishimwe bene data abayisiraheli mu by'ukuri batubera kabarore k'ibyo bagiye banyuramo batubera icyitegererezo cy'ubu buzima turimo batubera urugero rwiza rw'uru rugendo twatangiye kubera ko inzira zose bagiye bacamo natwe tugenda tuzicamo baciye mu butayu n'ahantu hakomeye bene data butayu urimo ihangane Imana izagucira kanzu nicyo ijambo ry'Imana rishatse kutubwira niba ukosheje kandi ihanganira igihano barakosaga Imana ikabahana njye mwihanganira n'ibihano turi abana b'Imana
bari abari ubwoko bw'Imana na n'uyu munsi baracyari bwo igihe cyose bafasha n'Imana ikabahana niko iteye ntabwo Imana ikunda ibyaha ntabwo ikunda ibibi ntabwo izigera ibikunda ntibibaho niyo kamere yayo tujye twihangana niyo kamere y'Imana ifashe ziraguhana Imana itugirire neza abayisiraheli bagiye bahura n'ibibazo bitandukanye ariko Imana ntiyigeze ibareka nubwo yabahanaga ariko ntiyigeraga ibareka natwe ntabwo Imana izatureka oya ntabwo Imana yatureka ahubwo Imana isezeranye kuducira kanzu tukabisohokamo neza bene data iri ni ijambo ry'Imana Imana yaduhaye ritubwira ngo twihangane twihangane mu bibazo twihangane mu ntambara ikigeragezo ni cyiza wumve ko atari uko bizahora kubategereza Imana ntabwo ari uko bizahora kandi mwene se niba ari mu kigeragezo mumufashe musenge mufatanye nawe gusenga mwimukowa mwimuhakato oya iyo bumva bamuhakato baramuvuga bamucira imanza baramushungera baravuga ngo ni umunyabyaha oya niba umuntu ageragezwe mumube hafi mumufashe mumugire inama mumuhumurize mumufashe gusenga Imana ica kanza akabivamo amahoro Imana itugirire neza turashoje ijambo ry'Imana ariko ijambo ry'Imana ryashaka kutwereka ko kubera ko abayisiraheli iyo bakoraga nabi barahanwaga iyo batumviraga Imana bahuraga n'ibibazo ibyo bitubera kabarore byo gutinya ikibi kuko kugihano ntabwo ari cyiza gihano kiraryana gihano ntabwo ari cyiza ubwo rero mu buryo bwo kwirinda ibihano tukujye dukora neza tujye dukora neza dukora ibyo Imana ishaka twumvira ijambo ry'Imana hanyuma ibigeragezo n'ibiza rero ntitukitotombe ntitukivovote kuko ni rusange mu bantu ntabwo ari wowe wenyine wahuye n'ingorane hose ku isi niko bimeze abantu bagenda bahura n'ingorane hari igihe uri mu ngorane mugenzi wawe ntazarimo igihe cyazagera rero akazijyamo wowe utazirimo nuko nguko bibayeho nuko arababazwe nuko mugenzi wawe yishimye mureka nezerwe n'igihe cye Imana idufashe twijye kubana amahoro niba unezerewe ubane n'abari mu bibazo kandi nawe niba uri mu bibazo bana n'abanezerewe none se kwari uko biremye niba umuntu ari mu mahoro niba umuntu ari mu migisha niba anezerewe nta mpamvu yo kumwanga nta n'impamvu yo kumugirira ishyari nuko bimeze hari igihe nabyo kibazo urimo kizavamo nawe ukamera neza nurwo urugendo nuko rwubatswe Imana itugirire neza gusa Imana yacu ni nziza hamwe n'ibitugerageza iducira kanzu tukabivamo amahoro bene data rero Imana ibaha umugisha kubwo kumva ijambo ry'Imana reka ijambo ry'Imana rigere ridufasha ijambo ry'Imana tujye turyumva kandi turyumvire ijambo ry'Imana rigere dukomeza twamaze kumenya Yesu ko ashoboye Yesu twaramwemeye n'umwami ukomeye bambwe ntabwo buzahanguka ntacyadutandukanya n'urukundo rwe reka rero urugendo turugendemo neza twishingikirije ku gusenga cyane cyane kuko turi mu bihe bya nyuma nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze Pawulo yaravuze ati ibi byabereye kugira ngo natwe abazaba basohoye mu minsi ya nyuma abazaba basohoye ku mpera y'ibihe natwe bizadufashe kugira ngo tubashe gukomera mu byo duhagazemo Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushima kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye kandi ni ijambo ritweretse ko tugomba kuguma muri wowe tukakubaho akaramata kandi ntitwivovote niyaho ibibazo byaza ntabwo tugomba kwivovota Mana kuko tuzi neza ko nta kigeragezo kitari rusange mu bantu nta n'uwo uha ikigeragezo atabasha kwihanganira kandi Mana wakoze kuba tubwiye ko hamwe n'ibitugerageza uducira kanzu tukabisohokamo ndingize Mana ngo bene data bari mu bibazo ubacira kanzu babisohokemo mu izina ryawe Yesu ko ari ibikomeye mwami mu mpande zose z'isi gira gucira kanzu Mana basohoke mu bibazo barimo gira gucira kanzu Mana babe muri situasiyo zikomeye barimo gira gucira kanzu Mana kugira ngo wiheshe icyubahiro urakoze mutanga bugingo urakoze uwera wa Isiraheli ngaho yerekeje ijambo ryawe mwami imirimo n'ibitangaza kandi icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen.